Murabo neza mumeze mute byemeze neza ese wagizanye umwitero kandi ubura ngo yari icyo yandushije kandi nawe nyuma arareba ngo mumeze mute byemeze neza ndi kunywa agafuka ngwino figire Chris ayubwo ari hehe farewa wana Chris akora iki anesheje umutwe mwire ngwino ahita mvuga ngo jati ni Steven ndari kwitunganya Jati ni Steven ah majo meze bite se wabonye Abajo ndabasuhuje isande nabo. Yitwa Muhire Olivier. Ukora iki sha? Njye ndi intore cyane byahabye. Cyangwa uri urumogi. Oya. Ni umukundo cyane w'inyamibwa. Ni umukundo akaba kapiteni. Akaba kapiteni. Akaza we. Abantu bajya babona agira gutyo ngo. Nkomera like. Mukanya baraje babyita kubyerekana cyane. Kubyerekana agira bityo. Abantu bajya bibeshya kuri Muhire ko ari mutoya bamwe. Abantu bajya banyibeshyaho. Iyo ngo ndi umwana. Ako ari binakora. Because. Tubona ko ari agasaza. Ubona ko ukuntu ahaguruka nyine ndimo. Nta muntu w'umwana wabihaguruka. Ubona ko ari agasaza kamaze imyaka. Safe. Hanyuma Chris ari hera. Ese defo defro defro waje ukarimba ba Jo Twins ko bafite ubukwe bwinshi ari kwitetesha mwihorera abana b'inyanza ariko mupfuki no kwitetesha mwana ngo ajye hano hari abantu ugakora igitaramo ariko ngwino ubabwire ngwino cya razaka na bashyizeho n'ikirinete ndakubona razaka bashyizeho n'ikirinete ngo dusubize abakobwa bose kuri Jo Twins ngo dusubize zake arambwiye ngo dusubize abakobwa bose kuri Jo Twins ngo abakobwa bose kuri Jo Twins ziragushaka ngwino aba Jo Twins baragushaka razake razake ahise avuga ngo ngucurize abakobwa bose kuri Jo Twins ngwino nyine iyo nda yawe bayibona humeka kiri humeka tujye kujyana Mariya kandi bari kugura mbugira ngo tujye kubyina Razake umeze ute meze neza ushinzwe iki mu itorero communication se I'm communication officer you got me Niki wabwira aba Jo Twins bakunda inyamibwa? Aba Jo Twins natwe turi aba Jo Twins. Inyamibwa ni Jo Twins ni inyamibwa. Jo Twins ni inyamibwa. Ubwo mujawezi mungire ngo bite. Ngo wabdimini ushyira ngo adimini ngo nuyunguye. Adimini se wabye ase ngo wazanshije ku byanguye mushanga wa mukobwa biza shema. Nta kibazo. Ntacyo. Umva ubabwire abantu bose bakunda Jo Twins mutumire inyamibwa zibasusurutse murabona ko naje mu kiraka naje kubyina urumva naje kubyina ubwo nyine tugomba kubashimisha iyi sama yose kwa cumi kwa cyenda kwa cumi umuhungu ariko I guess kambaze randirinze baze randire dukora akazi nuko rero uyu munsi ni kuwa gatanu mutagatifu
turi buze gusenga turi buze gushima imana turi buze gusabira abantu kubera imana bajye gusora ngo yego bajye gusora kwinjiza umuhungu bajye gusora kwinjiza umuhungu okay ugurajya kuberekana shema uko bindiza umuhungu yego ariko no kumuhungu yabisabye baba bambaye tumara kubyina turasengera aba dross yego ni kwa gatano ni kwa gatano shema uno munsi yatanga icyifuzo ebyiri icyarimwe niriya twayireka twayishyiraho twazayishyira hejuru mu gitondo hari ibintu ari busubemo kubera iki shema ndayishyiraho iyo utayishyiraho noneho kujya nka saa tatu dushyira hejuru bimeze bite oya reka tubishyiremo turaza gupostinga oya ubwo bamenye neza ko dufite videwo yindi tutarapurodinga tuzashyiraho ejo mu gitondo kuwa gatandatu sibyo barabimenya burera shema inzuki zirakwirukankana inzuki zirakwica ako mkiri uyu yitwa perezida we wa korari jean pierre tubanze mujya kureba abahungu turi kumwe uragaruka turi gukora filage yego aho bye shema peace and love
amajwi ntago ari kujyamo nkwe mikro noneho yajya kwegura akatagera gutya ngo akandi akahita ataha Dada, ya dinye nk'inkotanye. Montana kaza ngo. Montana. Bakaysaba Dorewa, lewa shema, vamos a mapar a la gulcha. Voy a decirle buena gulcha. Vamos. Gumamo. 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 Umurenda bafite nitinte abonye n'abajana different caras izina imanga imanga biraro bimara ninga nzima numu arabiharaye kubyina nimo mugire ngo urugo Thank you.
guys, we are back again. Nabibonye ko ndi kwiga ndi kugerageza nkotaguramo gakeya ariko subire ku zose birimo bira nibyo maze umwaka wose nabyina sese nibyo wanare yego turabashimiye rero tujye gukora akasengesho k'iminota mike mwihangana amasound hari turi mu bukwe ariko reka dusenge iminota mike yahanyuma tugende sibyo Data turagushimiye kuri Imana nziza uradukunda utwitaho tugirira neza umunsi ku munsi tubona ukuboko kwawe tubona ubwiza bwawe tubona ububasha bwawe tubona uburinzi bwawe n'urukundo rwa rudahebuje ku buzima bwacu uhabwa icyubahiro ni kuri ntacyo twakuburanye iyo dugusabye uratwumva iyo dukwinginze uradutabara kandi ukatugirira neza uhabwa icyubahiro Kristo rero tubanje guca bugufi ngo tubabarire twegeje amaraso ya Yesu Kristo kandi ndakwinginze kugira ngo ubuntu bwawe ari bwo buganza mu mitima yacu murakoze kumaze kutubabarira turagushimiye kubwo uyu munsi waduhaye kugira ngo tunezererwemo turagushimiye ko watugiriye neza kuko kukabana natwe tugushimiye kubwo imigisha yose twabonye hamwe n'abajotinzi bose twifatanyije n'abishimye bose bagushima kuri Imana igira neza ari ababibonye no munsi ari abamaze iminsi babonye umugisha wawe n'umunezero utanga uhabwa icyubahiro ku bwabo kandi ushyirwe hejuru tubabaranye n'abababaye mu ngeri zose ari abarwayi ari imfubyi ari abapfakazi ari abakene ari abashonje ari abafite abafunze ari ababyeyi babuze urubyaro abapfushije buri wese mu ruhande rwe tubabaranye nawe turaguhamagaye ngo buri wese umugirire neza ubuntu bwawe wakoze kubana natwe wakoze kutugirira neza ukomeze ugiye neza ubwoko bwawe ubuntu bwawe buganze mu mitima yacu kandi utange agakiza gashyitse kandi utange kugutinya bishyitse kugira ngo umwami tuzabone mu maso hawe urakoze kumaze kutugirira neza mu izina rya Yesu tubisabye twizeye amen amen yes yeah sinakubwira ngo are you alone ngwino dusire dusoze Nabonye posti yawe kuri Instagram. Ndavuga ngo uri Wait for me. I'm coming for you guys. Bye guys.